Niko sha, urimo kwikinisha? Yesu we! Wagiye ugakina nayo munsi ariko ukareka kunyenera. Ziba nabyumvisha. Mugezeho mutangira kunca amazi. Tutaguca amazi se, ahubwo hari umuntu wari wagurira icupa? Bariho mubwira fandi, njye nshaka no kujya kuri toilette. Yesu we! Uri n'icyugi. Koko. Nuko. Ndareba uri ni bogarisha kuwa mbere uzansure. Njye ariko nabwiye. Uzarebe ubushobozi bwawe ufite cyangwa aho bugarukiye, naho ubundi ibyo ni ibintu byoroshye, igihugu kigomba kwaguka tukacyagura. Ibyo kurya ni abaturage, ariko warangiza ngo ibi ni ntabwo muzagumira muri ibyo ngibyo. Mbaziza ko bancura ibiryoshye. Yesu we! Sohora izi mfungwa ziri muri iyi block ya hano, uzisohore uzizane hano. We nawe usohoka. Yesu, toka inje. Yesu we! Simama hapo hapo. Mu kanya gato nakubwiye nti utamutanze ngo mukubite urushyi gutya bakarugukubita ni akazi kawe. Amapeti yawe ari he? Uretse Ibyo ari byose, ibyo avuze nibyo, nabakwita kwa kundi ngakubita. Marshal, ngiye kukubwira ibyaha by'aba bantu kugira ngo babyiyumvire nawe wumva. Uyu nguyu ni Rurongozi Ruharwa. Yesu we! Uyu ni we nshaka rero. Uyu ni we nshaka. Twarababaye sha weho, bamwe ibishyimbo urabiteka, washyiramo igikukuri ntibishye, ukabitekanye iminsi 3 do. Aka kafashe umukecuru ku ngufu. Wibeshya, nibo bamfashe. Yes. Eh? Marshal, rwose ikibazo ibyo bari kuvuga ngo ngiye ngo ndara muri block z'abagore, nese namenya gute ikibazo bafite ntabarayemo? Ikindi kandi hashobora kugira upfamo, niyo mpamvu ntemenda kugira ngo hajye hagira abasigaramo. Bariya abana bose watereye inda hariya hepfo, uzajye kubarera. Hmm? Uzajye kubarera abo bana, si bo barimo kurira hariya hepfo. Nyine njye nateye inda, mwe muzenge mujye gutera y'ivi. Niyo mpamvu ndi kumva abana barirarirarirarira hano, kumbi ni wowe ufite ibyaha biruta ibyabo, urara hariya ipfungura umucungagereza. Mwirirwa, natinze. Ugenda amahoro nshuti ya, ugenda amahoro y'Imana nshuti ya Imana iguherekeze aho ugenda mu nzira we baba, Imana iguherekeze ugere mu rugo amahoro. Uriya ni umugore uberanye n'urwego ngezemo rwa division 20. Rega abagore tuzaba dufite mu kinyejana cya 20. Ndari iruhande Nibyo rw'abagore. Nibyo navugaga nutangiye kubyumva, Imana ishimwe ubwo Ariko utangiye. Nabo baranzi, ugenda ubabaza, nabo baranzi, ndi umuhannyi mpana home and away. Rero nimba uzi ko uri umuhannyi urenze, ndaje nkwereke ko nkurenzeho. Gira vuba kandi injiramo hano, niko mvuze. Mereza neza, mfunga. Injiramo hano. Ni indaya mbaya, ni umuntu utibaza, utagira n'umutima wa kimuntu. Rero ndumva ari mwebwe mwasigaye mucunga gereza, ngo noneho igihe ukurikiyeho wongeye kubaha inshingano. Wowe ugomba kuzandaza ku wa mbere, nawe ukandaza ku wa kabiri, ugakandaza ku cyumweru nubwo ari impunzi. Murakarara ihinga cyangwa murare rwa ntambi. Puh. Igisa cyakoze uguye beat fresh. Muba mwabirenze mutanambwiye man. Ibyo ntabwo aremera. Jiji gringo mukuru wallahi. Viye yatakaye maze. Viye aba yinenetse ku cyana cy'Imana. Yesu we. Viye wahagurutse tukavugana se. Umva, ibi bintu bimeze nk'ibisambo ngiye kubidiha. Viye ngo numvise wagigiye ngo ntabwo ushaka kurekura umwinene. Ntabwo ushobora gusanga umukobwa udafite cash man, udafite ifunguro man. Umva. Saa yine ngaho nyine nujya gufata moto urambwira nyine tu. Urayishyura ariko. Iyi ndayishyura nta kibazo. Ahubwo se baraguca angahe? 7. Ngo 7? Yesu we. Ntabwo wumva se cyangwa uri igipfamatwi? Ariko 7 ubanza ugiye kuzuka. Wabona pasika yanjye yageze. Ugiye gufata itike ikuvana ikuzimu ikuzana ku isi. Ujye ugabanya ubugugu ariko. Nta kibazo, nasi ko abakobwa mwagafashe. N'ubundi bisa nkabyo. Ntari ubwo nyine nutaha ubwo wenda ushobora no gutahana na Yesu. Ugiye kumfata nka nyina wa Jambo se? Yesu we. Umva, ariko nizere ko yambaye bamubana ntayihari. Yambeba se? Reka nabonye mu gitondo azinduka ajya muri toilette. Kenya nta n'uhari. Cyangwa ugasanga yanyitsembyemo. Nizere ko atari butubangamira ariko. Se shakiri ko mbona kuva mu gitondo wataye umutwe, uzi ko icyo usigaje gutara amaguru byagenze gute? Ubwo suzanya wa munwa wawe. Si undi ko mu gitondo ujya muri toilette, wari waguyemo cyangwa wari wanyitsembyemo? Wacyo Yesu ubundi ko tubana. Ubu ntiwashyashyanye kuva mu gitondo kuko wumva ko ari umukobwa ugiye kuza. Ntiduhora duhorera za kawunga za ko ntanabura n'umunsi n'umwe ubura ka mayoneze. Wazindutse n'ubushashi na bwa mverope n'ibiki kubera nyine kubera umukobwa. Ntugure mayoneze wowe wamarira iki? Nese ubwo urumva ngiye muri toilette namaramo iminota ingahe? N'ibyo bintu nyine tuba twariye. Ngiwe ndahaha ukarya ariko ugaha uko haje abakobwa. Kandi nabwo mugateka ari uko ngiye. Ariko ubundi bwuri mu bushakashatsi. Burya ariko ubushakashatsi ntanabukora. Ngiye mbona abasore ubu mumeze nk'imitiba imwe yigenza. Ni gute utaguranye ku gitenge? Bashiki bawe ntako taxi wabagurira. Ariko se simbona buri munsi ejo none ngiye uguha amakuru utaruzi. Mushiki we Cadette ejo nahuye ari kumwe na Kirabiranya. Umwe Roki urumva? Ari kumwe na Giti mu jisho nako Sinambaye ikariso y'ingwe koko. Mwagiye muri viziyo. Umukobwa nzongera gufata yambaye ikariso y'ingwe. Ntabwo nzamutereta nta n'igihumbi nzamuha.